Aho ruzazira se yapfuye se? Yatabarutse. Oya, bana banjye, oya, bana banjye. Aho ruzazira ni inshuti yanjye, twararuhanye, niwe twaganiraga, twajyaga dusangira agatabi. Muze mugende munkurikiye. Dudu, hore. Byagenze nyine. Madamu, uraho? Gahunda yose baragusuhuza. Muraho, yego, mwihangane, muraho. Ubuse kunzanira ya myenda? Yewe, nayizanye. Ndashaka kugira ngo Nayizanye urebe. Uwanjye wo nari nawuzanye. Nazanye iyo turi buhe uriya mukuru wawe. Gahunda akira umwenda uza kwambara, ariko rero kubera ko bisigaye ambara vuba, ariko kandi ugire vuba na gahunda Ihangana. yihuta. Mbara. Ye, ndaje njye kwambara ye. Ntugakabye. Ubuse None kugira ngo ahari tubashe kwihutisha gahunda, hari ni kositimu twari twazanye kugira ngo mbese tubashe kumwambika. Wazanye indi ya ntwara ariko? Oya, n'indi nziza. Ni nziza. None twagira ngo tugufashe noneho tumwambike kugira ngo abasirimu badutabaye mbese bataza kubona. Mumufashe mu buhe buryo? Twagira ngo tumuterure noneho tumukwambikire. Tumwambike. Dore urabona, mbese urabona nawe, urabona wigira ibyago, ntabwo wabishobora. Oya, nimumpereze ndamwiyambikira. Oya, twagira ngo Umupfumu tugufashe. wanjye ye, murakoze ye. Oya, Murakoze. reka Mumpereze njye kumwiyambikira. Hari abantu watubonera badufasha kugira ngo baterure? Hari amafanta ari hariya, twagira ngo udushakire abantu badufasha kuyaterura. Ye, ndababona, reka nze mbababwirire. Oya, umva, si we wabijyamo, ntabwo ari we wabijyamo. Reka mbashake amafanta. Shaka abantu. Wowe kubera ko uri Urahamenyereye. Urakuri uwino buriya dushakira abantu. Baziza. Nawe amafaranga turayabona rwose, nta kibazo. Ntugire ikibazo cy'amafaranga. Gabudensi. Karame, karame. Baragushaka. Ye, ndaje. None Nanjye nari ndaje. igira hino wenda. Si mwakenyera? Ye, nabanje kumwambika, nicyo cyihutirwa. Yego, uramwambika, ariko nawe ukambara. Sinaba ko dusubira i Kigali. Ye, ndambara, ariko nanjye Arambura, ntabwo ushobora kubyemera. None Twumvikane, bavandi. Ureke twumvikane, bavandimwe batuye kuri uyu murenge, turabashimye ko mwadutabaye. Uyu muvandimwe wacu kandi wanyu aho ruzazira yari amaze iminsi arwaye, abenshi mwaramusuye rwose, turabashimira kuko twagiye tubona uburyo mwagiye mumuba hafi. Yari amaze iminsi arwaye, twakoze uko dushoboye kose turamurwaza, twamujyanye mu bitaro i Kigali muri CHK, ndetse tumujyana no mu bitaro bikomeye mujya mwumva byita Faisal. Mu by'ukuri atabarutse twari tukimukeneye. Agiyeyo abasanga azajya kwivuza, ntiwumvise ukuntu bamwirukanye? Uyu mubyeyi ibyo avuga ni ukubera akababaro mu by'ukuri. Ubwo muri muyahe? Noneho rero Barabazi. Mu by'ukuri rwose bavandimwe, tukaba uyu muvandimwe wacu aho ruzazira yari umuvandimwe wadusuraga tukamusura. Noneho yemeye ko ari umuvandimwe we. Mu Ko by'ukuri yabaye umupfu. Mu by'ukuri rwose atabarutse twari tukimukeneye kuko Abavandimwe bubu. yari umuntu waduhaga inama tukamuha inama. None rwose bavandimwe, agiye twari tukimukeneye. Gusa nk'abaturanyi be, mwihangane, mukomere. Nuko bakubonye. Kuri iyi si niko n'abaturanyi bigenda. babibonye uburyo. Nuko none nagira ngo dusabe abasore babe bakwigira hino kugira ngo Waramize amafaranga. tubashe kuba twaterura umurambo, noneho tuwushyiremo hano, noneho tubashe kujya kumushyingura. Ntabwo mwamushyingura uyu muntu twasenganaga. Dukwiye rwose kubanza hakavugwa amasengesho. Ibyo byihorere byo gutwara umwanya, muvandi, byo gutwara umwanya. Urabona aho amasaha ageze rwose, kandi urabona twataha ryari se? Amasengesho muzayavuga ubutaha. Rwose. Biriya byo by'amasengesho, ubundi n'umwanya uhari babivuga, ariko wenda umwanya utabonetse ntabwo ari ibintu, kuko murabona turataha kure, Kigali ntabwo ari hafi. Ubwo rero ntabwo iby'amasengesho ntitwabijyamo. Muturebere. Muturebere abasore. Muturebere abasore. Baze badufashe. Ihangane kaka, ihangane mwana wanjye, ihangane. Ihangane mwana wa, ihangane, ihangane. Muterure, muterure, muterure. No, Aho ruzazira we. Ngo gucisha ugize ngo ucisha. Iyo mikino urayikina. Ugize ngo iki ubona uhangare? Ariko ruzaza, ibi ni ibiki? Ibi ni imikino yo Kosha, ibyo bintu dukoze ni ibiki? Iwanyu. Naguye myenda, naguye myenda. Mwitondesha, mwitonde, twumvikane. Naguye myenda, nayiguye rwose. Mubona ngo iwanyu kwivuza. Barabazi, twababonye mukunde bapfa kurenza abazima. Ni kositimu yanjye, ni kositimu yanjye. Dore sha. Ni kositimu yanjye. Zana sha. Zana genda. Ubona ngo nzi iwanyu nimpagera kwivuza iwawe, zana cya gipapuro cye. Wabibonye se? Tugure ngo za miceri ngo Ayo iki? mafaranga nayagusubiza, bazana cyane, nayagusubiza. Hano iwacu. Mubamukora n'ibiki sha? Genda mujye iwanyu. Nikoye, ubona ngo nzi Twababonye. iwawe kwivuza, Twababonye. iki gipapuro ngo. Ya, mbega umukenyero mwiza we! Ariko nari nagerageje kukuvura, nuko Muri vana. Muri vana. Azi guhinda gusa, babona ibintu. Nibyo babigishije. Ntibakunda byacu. Nababonye nuko mukunda. Ya, mwabibonye? Mukunda abapfa kurenza abazima. Nimugende. Iki ni Mugabo igiki? wabirebye? Niko, iki ni igiki? Iki ngiki uhereye none Ni serikali yo kuguhamba. Nzajya ntibikamo ibishyimbo bihuye n'ibitagosoye. Ubundi Wabibonye ariko? Ya myenda, areka burya nabumvaga, ya myenda iri hehe? Keza, sinakubwiraga nkugira inama? Nka ya myenda, nka ya Urabona myenda. umugambi twagiye. Nka ya myenda, nka ya myenda, maze izi cocero nimuzijyane izo cocero. Iyi myenda yiduhe, iyi myenda yiduhe, hanyuma tuzabyiga. Have. Fasha, fasha, mugende. Kenda keza we. Bare y'amafaranga ndebe. Batadutsindana hano. Bare y'amafaranga ndebe. Ha, ko ari ipfunda ryayo ra. Twigendere, Rimwe, muze twigendere. kabiri. Nuko turababonye, nuko ntimuzagaruke. Umunsi uzagira ikibazo. Twababonye mukunda abapfu. Muzarorere kugaruka. Ntabwo mukuru wanyu yagombye kuba hariya uko mbazi. Ariko rero erega Mwebwe mwebwe ndakuzi. Cyprien, ndakuzi. Ndabyumva, ariko rega n'ubukene bw'abantu baba bagiramo uruhare Barinda mu isoko abantu badakora. bamere kuriya. Ariko se hari ubwo buriya mwagize nibura igihe ngo mubitekerezeho, mumufashe abananire mwamufashije? Mureke rero mbabwire, ibyo byose nubwo biriya byabaye, ahubwo twiga icyakorwa. Ibyabaye byarabaye, ahubwo tugire icyo dukosora, kuko noneho ejo yanapfa noneho by'ukuri. Oya, umva, reka kwishyira mu mutwe, twarakosheje. Twarakosheje. Ariko niba twaranakosheje, yagombaga kudukoza isoni kuriya? Umva, reka mbahe inama. Ntacyo bimaze. Reka mbahe inama uko mbazi. Buri muntu wese nagenda ajya ashaka 20,000, undi 20. Oya. Oya muvandi. Cyangwa munayarenze. Icyo aricyo ntabwo aricyo gisubizo. Mwubake n'iriya nzu. Ndashaka ko tubanza tukamukura muri iriya vu, tukamwubakira inzu mbese nawe iri mu rwego nyine. Nabura uciriritse. Ariko bavandi, Mwubakira inzu. Icyo gikorwa ngenda mbona hari ikindi cyakibanziriza. Ahubwo nimubanze mumwegere, kuko murabona ukuntu Aracyafite Mami, wahera he? umujinya nuko ugenda buhoro. Ni ukuri bizashoboka rwose. Bari abatekamutwe baduhita, ariko ntabwo ubonye ukuntu tuvuyeyo. Bana tuhe. Baduhitana ahubwo. Ariko ibyo bikorwa rero nimubikora mutabanje kumusaba imbabazi ngo mumwereke yuko mwamuhemukiye, ntacyo bizafata rwose. Tukazana fanta, noneho tukabanza tukamusaba imbabazi. Kandi ntabwo azazitwiba. Noneho nyuma yaho kumusaba imbabazi, mukamwereka ibikorwa by'urukundo, ibikorwa bya kivandimwe. Tugahamagara n'abaturanyi, ariko kuko yabaturezeho. Kuko Oya, burya buriya twakoze n'isoni rwose, imbabazi ni ngombwa. Nyuma yaho, nyuma nitumara kwiyunga nawe Noneho atuje, mutangire atuje. mukore ibikorwa byo kumufasha, mumwubakire inzu, kuko byonyine mwabonye ukuntu Ariko wadufasha ukamushakira akazi. Niko. Akazi ndakemeye. Nuko uzadufashe. Ibyo Iyo ngira ntiyari ijambo, iyaba itaraje impitagihe. Ubonye ngo abavandimwe baho ruzazira bahururana ibintu bitagira ingano ari uko baje gushyingura. Icyakora nk'abasomyi ba Bibiliya ibyo ntibidutangaza, ko mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya 3, umurongo wa 1 kugeza uwa 3, yavuze iby'urukundo rwo mu minsi y'imperuka. Ariko si iri jambo ngo bakunda abapfu kurusha abazima, turyemere koko?